Vuga Basiki Comedy. Dore rero mwaba kano gatindi, dore ko kumva nabi kijya kugira ngo ngiye kuri muri betting. Kijya gihe rero nahise nyitangira, nahise nshyiraho 40,000 byose. Mva igihwerahwere ndagazwe. Harimo n'abagore bago bakagira ngo bafite abagabo kandi babacumbikiye. Tuza wumva, ahambirwa kumvira ijeri. Wumva rero, namaze gushyiraho 40,000, bahise bampa 120,000 full package, amafaranga yuzuye 120,000. Urumva neza? Kandi ibyo ayo mafaranga ni mu mukino umwe, mu minota 90 ubundi nibwo bamaze kuyampa. Ndakaswingingi, inzara irakishe noneho. Kanguka wa murambo we. Nari ndi kurota nguze maniyo. Imana y'u Rwanda, ugura Man U waba uraye? Byari inzozi. Wakabimenye se wagihunyira? Ah, ko nanayigura. Agorerwa isanduku. Umva rero, kagiye imageragere. Wumva nyine, wibuka ibyo nakubwiye? Nibutse nibyo ndi kuka ngo wariye ibihumbi. Ubundi aho ngaho niho warangije ibihumbi, gahombana amajigo. Urumva inurora igihe navugiye wari uri? Umva igihe nakubwiriye kimangambi wajyana gahundesho ku rusenda. Ntabwo wavuga. Bavugisha induru ibirenge. Umva rero, nakubwiye ngo nasizeho 40,000. Ngiye ko mba mbona sinzi. Meze neza. Umeze neza ntari bubi? Meze neza. Sewe ko mba mbona watuje, bimeze bite? Mbona sinzi pe. Meze neza, meze neza, meze neza, nta kibazo. Tuve muri ibyo, ubundi reka nkwibarize akantu. Burya ujya muhungu njya mbona ari chéri wanjye, ko mbona agendana nawe, ujya muhungu wundi muremure ukuntu, we ntabwo ari chéri wawe? Ni umuchéri wanjye. Ni umuchéri wawe, kandi njya mbona buzuzanya ukuntu. Eh, ni inshuti kubi. None se reka nkubwire rero, narumvishije ngo bafite butike, ngo kandi butike yabo irasumba. Nanjye ariko numva nuko numva ari kumbwira ngo gafite iduka risuma pe, niko yambwiye. Ariko usuze n'ikindi, njye chéri wanjye arankunda birenze noneho, kandi mbona atanamani, njyewe mbona rwose atanambeshya pe. We sinzi uko ubibona. Njyewe sinzi, njya mbona harimo n'ubunyanga bukabije. Ibirenze iryo duka naringejejeho, wenda hari ngiye ukuntu natekereza, kubera wowe uri kuvuga ngo arakubeshya, ushobora gusanga chéri wanjye ariwe urifite, ahubwo chéri wawe we ari imbwa. Nese ko yambwiye ko bafatanyije, yari kugejejeho. Bafatanya, ubwo se ubona wambara kimwe? Kugira ngo nasizeho 40,000, bampa 120,000 kuri betting. Ubwo rero bivuze ngo nawe shaka yuko kugira umukire wa nyana y'imbwa, nawe ugatangira ukinjiza amafaranga. Hari undi musore umukire, cyangwa ahubwo ugiye ubukire ufite ugiye kubuma ngo ubukene bwanjye. Gahabwa ivu. Nawe ugiye kungira umukire. Gana betting wa mugingo, ujya nakubwiye ko nashyize amafaranga kuri betting 40,000, bakampa 120,000, nagomba ubwo usizeho miliyoni, gikube gatatu, ubwo ni miliyoni 3. Ubwo ni ya mikino y'amahirwe njya numva kunuza kuri radiyo. Yeee. Rwanda binyigisha. Gere. Nk'izo nzira bacamo. Wowe ntawe uzongera kuzicamo, nuko ndi kugufunguriza nyana y'imbwa. Wajyana izijya mu kuzimu. Iyo harimo n'inzara afite, uba ubibona ari rorate, uri kubona biri gutinda. Dore ni ibyo. Ubona bibaye. Ahangaha ni amakipe, ndi kubona ahangaha handitse ko Ndi kubona. Newcastle iraza gukina na Arsenal. N'amagaju arimo. Amagaju ni ayatwa. Werebe iyi ngiyi yo ya Arsenal na Newcastle, niyo ushyiriraho. Iyo kwaso na Arsenal. Iyo kwa Nyoko na Newcastle. Oya, nawe ujya uvuga ibintu uri sérieux. Urambwiye ngo ikipe yo kwaso ngo irakina na Arsenal. Niba uri kubona bikugoye, wowe ufate, wowe ushaka gukora amakipe yawe ukabetingira nyine, ufate iyo njyo yo kwa so uyihuze n'iyo kwa nyoko, birahura da, usanga biramacinga. Mu muryango w'iwacu nta makipe hano wese, nta makipe y'umuryango w'iwacu. Ahubwo urambwiye ngo iyo kwa so n'iyo kwa nyoko birahura ryari? Izina ry'Imana, ubwonko bwawe ni ukuri kw'Imana bwafashe ingesi. Ahubwo iyo kwa so ikubiye kangahe? Iyo kwa nyoko kangahe? Yo kwa so ndi kubona ikubiye kabiri. Ubwo ushyizeho atanu. Si ikigoryi ushyiraho amafaranga menshi, dore kiri no guhunyiza, wajya cyaraye inkera, ushyireho 50,000 wenda. 50 se ndabihumeka? Ntabwo bindeba wowe, icyo nzi ko nushake ufate ugurishe iriya nzu yawe, niba baguha miliyoni 15, ubwo nuyashyiraho yose uri kubona ko iyo kwa so niyo ukaso ikubiye gatatu, bazahita baguha miliyoni 45. Kangende ubundi ko njye kuyashyiraho, ariko iyo kwa nyoko niko niya taratsinda iyo kwa so. Igihe mwaganiriye ku bahungu, kuki mutavuze n'iby'amasomo nanjye ngo nivuge? Uyu nawe ubwo uraje. Mwari mwavuga ikintu kijyanye n'amasomo, ni ukujya ku bahungu gusa. Ubundi nanjye binyobere, wirwa wicaye ahangaha nk'aho uri ikirema nta no kuvuga. Vuga iki se? Bana. Ese ubundi wowe nta chéri wawe ugira? Mumaze iki? Wabuze se tukaguha agapase mani? Ntabyo nshaka, pase mu ikayi bwe ndabyemera. Ubundi niho mubera n'ibimara. Ubwo muzaba amadebe ejo bundi nicara mu biro mukaza akazi. Genda wicaye mu biro ye, natwe tuzicara mu maduka. Genda, genda. Mu maduka. Oya, genda ariko mani twe twisigarira ubundi mu byaro. Ubundi njyewe reka ngo ubwire, njye natabikubeshye pe, chéri wanjye rwose nta kibazo cye rwose, ngiye mbona nankunda ntabirenze. Ubona harimo utuntu tw'utunyanga ukuntu, ntabwo ndamwizera, ariko si cyane, si neza. Njyewe rero reka mubwire rero akanama nungutse ukuntu ngiye ndi kubyumva. Twebwe nitugende duperereze neza, wenda tuzamenya ibyabonye. Arambwira ati barafatanyije we n'uwo muhungu witwa niba ari Gabasiki, arambwira ngo barafatanyije, ariko nkamubwira ati ngezayo, akanga. Nambwira ati ngezayo, akavuga ati uyu munsi nawe ndakora. Namuhamagara ngo uri he, akambwira ngo ni hano. Navuga ati ngeze mu isoko ndaje, ngo hoya, ngo uyu munsi, ngo nahagera agahita ambwira ati ngo na tujye kunywa icyayi, bigahita birangirira. Ariko manza ari fi kuko umva arangurira nkarya pepe. Aho wumve weho kumbura ukuvugana na kugura hariya ibyayi, ngiye agakoko hafi aho kimwe cyose kiratera. Nanjye inkoko ndazirya, ariko nyine nyine ndi kukusobanurira ukuntu bigenda. Nyine iyo mubwiye ati tujyeyo, arambwira ati ngo tumaze tujye kunywa icyayi. Yego, niyo twasohotse Abantu inkoko ubu sinzi ukuntu turazirya. mwabaye. Ubwo we nko kuri kuvuga ndumva buriya ari impungure, kuko njya numva abantu ubu abakene ngo inkoko ngo ni impungure, ubwo nawe nizo tu. Inkoko impungure si ubwo wowe Ubwo wawe. se ubundi wowe wamenya n'uburyo bateka inkoko? Ndetse twe turanayitekesha tugashyiramo n'umuceri, we inkoko. Ubwo wowe kumva mushyiramo n'umuceri, twe dushyiramo noneho umureti. Ngo namwe nyine mani tugende nyine tuzagaruka tujye kubicekinga neza turebe. Ntari. Tuzagaruka tureba ukuntu bimeze. Ntari mani, turi kumwe, sawa nyine. Inyana y'imbwa y'umusore ikantuburira ngo ni Gabasiti. 50,000 biciye mu myanya y'intoki. Ariko reka muhamagare ambwire uburyo n'uburira. Yo Gabasi, umva sanga handi nyine twakiniye za deal, ibintu byahinduye isura kuko ngiye kumva hahandi twapangiye za deal zo kubetinga, ikipe yo kwa nyoko irantwitse. Uburyo nanjye gucyaho iyo kwa so sha, harya ni iyo kwa so, ariko banguka hahandi twabipangiye niho ndi. Sawa. Nanga. Nzayagaruza nte? Iyo ndanabivamo be nicaye. Ariko ntabwo aranyica. Kinga ntabwo mbyumva. Amafaranga 50,000 ni menshi cyane, uyakorera imyaka 50, buri mwaka 1000. Tegereza, ariko ntabwo mbyumva. Yicara, bimeze bite? Bimera se bimera cyatama ngo ubyire uri ikimara gicagase 50,000 nge ngo dore ngo ruranyeruza. Ko ubwonko babushonje 50,000. None se iyo kwa nyoko niyo ibitamiye? Kandebe ndebe ko ariyo. Yo kwa nyoko iranwica. Ndabona ariyo kwa nyoko rugo. Kanze nkwereke rero. Ariko gabasi, intambara wagwanye zatumye ubwonko bujyamo umucungugu. None abana hari karya uburozi. Nahandi ufite sohoka hambirwa. Rero gira ko ufite andi nkwereke ukuntu tubigenza. Ahubwo zana ayawe, ariko undi nanjye ndi no kunegosiya nawe amafaranga yanjye urayasubiza. Byagusubiza n'icyo wariye. Si wowe wabishyizemo. Kanze nkwereke, ntabwo ujya ubona yuko muri filime umukinnyi babanje gukubita birangira ari butsinze? Kandi tutari muri filime, oya. Oya, no mu Wiregere. buzima busanzwe ubishyiramo. Reka nze nkwereke. Ubuzima busanzwe se ni ubuhe? Cyangwa muri beti zisanzwe niko ushatse kuvuga? Ntari nze nkwereke. Niba nta mafaranga ufite, shaka ukuntu watangamo iranzu yawe nyigwate. Nanjye niko ngiye kubigenza, kuko nanjye yanjye bayariye ngo habayemo ikibazo muri sisiteme. Izo sisiteme zabo nyine zituma bayarya. Noneho tuzi ubanze wumve, niba gwa nijya ufata inguzanyo wenda ya miliyoni 15. Mana sheri, burya arankunda. Mani mba narangaye gucata na sheri wanjye. Uri kureba utu SMS? Ndabona uri chat pe. Ariko reka mbe mbireke. Amakuru y'iminsi meze neza, ndabibona pe. Amakuru ya sheri wawe sinabona. Uzi ko uzi ko bimeze akanya se utangiye kumurindagiza kandi uri kuvuga ngo uramwizeye. Mani reka kubyire, ndamwizera, ariko nyine hari aho bigera buriya mba nahera. Reka ndabwire, yampamagara arambwira ati Bashyiraho noneho hariho. Sha, nanabigiyemo nashyiraho noneho iyo kwaswa. N'undi Newcastle izakina noneho ejo. Burya ngiye kwishyiraho amagaju ukandindajyaho ngo nishyireho iyo kwa nyoko, iyo kwa nyoko koko. Ni Newcastle, niyo kwa nyoko wayibonye. Newcastle. Noneho nkomeze kugira ibintu bashaka kukubwira. Niyo ya niyo. Ntari ya ntari ibi nishaka aba ariyo niyo yanjye. Kwa Niyo kwa nyokorome. Noneho nibamara kudukubita wenda miliyoni wese 15, nituziterekaho utwo tubazo two muri sisiteme nyine twakemutse, buri wese bazajya bamuha miliyoni 45. Urumva ibyo bintu ubwo bya bisenkane bye bajyanye bizahita bizamo nyine. Noneho nawe wumva ibyo bintu uri kubona atari byo? Ariko iyo uvuga izo miliyoni 50, ntureba n'umuntu uri kubibya ngo miliyoni, ubu urarebye ukabona bampa miliyoni 50. Niyo nzu uriho uratangamo ingwate, iyo nzu Njye mbahise. Ujye ubahe mbese. Iyo utanzemo ingwate yivamo, urayigumamo. Ahubwo iyo umara kuyarya turagenda tuvuge yuko tuyokora ubucuruzi. Noneho nitumara kuyarya tuza tugenda tujye kuyishyura. Ntabwo uri kubyumva? Ubucuruzi bwo kwihombya se? Hoya, none dore kuriya ni uko habaye akabazo muri sisiteme. Nuko watangiye umuryango nicaye wose nkani yanjye akaba ahiye. None se njye bari bayandiriye cyane twe bayanyoherereje. Karya uburozi. Sinabikweretse se? Binyeka se yose kuba warabinyeretse akaba yariye ukora njye nishimye. Ariko wasanga twasizeho mu gihe kibi. Noneho ubutaha tuzajya nka saa 7, kuko iyo usizeho saa 6 usanga wenda aribwo bagiye kurya. Ugasanga amafaranga yawe bayaririyemo. Ifunguro rya saa sita rikaba amafaranga yawe. Ubwo rero noneho tujya dushyiraho saa 7 saa 8 bamaze kurya. Baba barenzwe sha. Wasanga wenda kuguza izo saa sita, wasanga ari nyokuri uba uri kumanaginga isaha wenda. Ni ibyo nyine. Wewe tugiye kugenda tugiye kuri banki, nawe iyanjye ndayitanga, kuko amafaranga se warya wenyine? Nawe ndafata miliyoni 15. Ahubwo ni ibyo ngibyo tuyabyanzuye. Aravuga ngo ubugabo bwisubiyeho, ntabwo nakwisubiraho. Oya, turafata miliyoni 15 twembi. Oya, buri wese 15 ze. Buri wese aranashyiraho inzu ye, utaza kugenda ugafata iyanyu ukagira ngo warayubatse, nkaza kukuragura amenyo. Yavanamo imwe nyigura imigati. Na saa 10. Niyo marangiza amahirwe agahita yama direct icyarindwi. Njyewe uza ahubwo cyangwa ibiraha. Ndagura jus, tuno tujus two mu ishashi, Super Dip. Uzi uburyo turyoha? Niko ndagura. Kuri banki twagiye. Twagiye. Gasutamo ngo nimwohereze amafaranga ngo miliyoni 2, ariko ngewe namubereye ibamba, ndamubwira ati ayo mafaranga ntayo nakwibonera. Ariko burya rero uri n'umugenga, burya urukundo mwebwe rurayombayomba muri imbwa. Kubera iki? Njyewe nahise nyamwoherereza. Wayamuhaye gutya? Gutya gutya. Nanjye nakumvaga da nayamuhaye miliyoni 2. Ahubwo akantu. Ahubwo ngewe rero yambwiye ati ejo nzajya kumureba, ndebe ibyo bicuruzwa babe bafashe, ndebe ukuntu bimeze, nibwo nayamuhaye, ntabwo nari kuyamuha. Njyewe gira uti noneho njyewe yanyoherereje no kuri WhatsApp utuntu baranguye nyine turi mu modoka, yabinyoherereje njye mutanabibona. Njye ntabyo uzi ko ntibutse. Si byo se nyine ndi kukubwira ngo muri ingegera. Yewe, byihorere, ubutaha reka mbe ngiye nyine, ubutaha nanjye nzajya. Ariko man, njyega basi kingira ibintu wanjyanyemo ntabwo mbyumva. Byakuzwe ariko. Inzu yanjye urayubaka. Rero bagasa n'icyo banke ko irayigurisha ni ukuyisesa. Inzira ahariwe niba uyishaka jya wongere ugende uyigure. Urabizi. Cyangwa ujye kwishyura ugahambira. Urabizi se biki ndagiye ndajya mba he inzu yanjye ko banki igiye kuyijyana, kandi urabizi neza ni wowe wabinjyanyemo, ibyo ntabyo mbwira. Abantu rero batagira inzu, batajyana amafaranga ahantu baba urahazi, munsi y'ikiraro, mu makanefu. Cyose kirahari. Kidahari cyara nta kaburimbo ihari, aba ari ujya kurara munsi y'iryabo. Wasanga ari two wayubatse. Reka tubireke, ntari tuzajya tubana, ntabwo naba njyenyine, ngiye nyigira n'ubwo kuba hanze njyenyine. Rero ugira ubwoba, njye ndi kubona uriyahura, nanjye inzu yanjye betting irayihitanye, banki mu kanya iraza kuyiteza. None se njyewe ibyo nabizira? Banki niba iyiteje ntabwo ari njye wabizira, ni banki, ntabwo ari njye. Banze namwe mwumve njyewe ibyo bintu guha. Ahubwo man, biriya bicuruzwa byacu byari byaheze kure. Ni sawa. Meze neza. Nabi. Dukomeze twumve. Nyine tuba turi kuganira ku bintu by'ibicuruzwa byacu byari byaheze kuri gasutamo, Kuri gasutamo. ariko ubu ngubu byamaze kugera mu Rwanda, ibintu bimeze neza, mu kanya gatoya biraba bihageze. Byageze ku iduka ryacu. Mu Rwanda byenda kuhagera. Byahageze. Byahageze. Turatangira gukirigita ifaranga. Ibintu Twararikirigise, wajya kurangura i Dubayi se utararikirigise wa? Ifaranga rimanuka nk'imvura. Ubu ngubu tugiye kubiyitaho, genda bivuga ngo ikimana yanjye. Mugiye kugenda mugenda ishaje. Ujye kugenda ubyibuhe umere nk'ikibisi, amafaranga ya chéri wawe. Mubanze mubyumve neza. Barebe byihorere. Ubu namwe mugiye kumera amatuza. Icyangwe nyine namwe mujye kuba muriho. Uzajya Ubu ngubu uca ibintu ahantu bari kureba. bajya bavuga, dore uriya ni chéri wawe, wa mutipe ufite rya duka riri hariya." Rya duka. Twebwe Aho ndumva ari sawa rwose. twarakize mu isi, njye nkeka ko no mu ijuru twakize, gusa Imana yawe. Ubundi ibintu byose, ubundi mu ijuru ibyicaro bikubiye twamaze kubibona. Nk'ubu Ariko namwe twabafatiye, nawe twabibagiwe. Natwe mwatufatiye. Wakwibagirwa abashinwa. Nawe Ese twabibagiwe. nakugurira inkoko mu ijuru ngakurura umwanya? Ese ku mugani. Mu ijuru mu isi wenda ushobora kubona nk'inkoko y'igisozi, wenda wajya nko mu ijuru ukabona nk'igishuki. Cyangwa akabona igishugi mu isi, yajya mu ijuru akabona cyateje, wajya kuri tendo. Yewana. Ubu Hari igihe noneho kabisa. urumva ngo hari igihe bayica Ugiye gukira numva. ubitekereje ngo ikaba imitsi. Reka ariko uzakataza noneho. Wajya yakize fe, ngo wakize fe. Uri Kabasi. Ndi Gabasi. Sinya ahangaha. Amazina yanjye wamenye wayabwiye n'ikima. Banza dusobanurire. Agiye gusinyira ibiki? Ntazi gusoma. Reka tubanze Nyine dusome. dusobanurire twebwe. Reka tubanze tugasome. Waba umucuruzi w'iduka utazi gusoma. Soma tugiye gusoma. Ese nta munwa mujya muri isomero. Okay. Uretse tubanze neza. Inzu. Inzu ya Gabasi kingo. Kutagiye gutitira. Ntumbwire ko n'iyanjye irimo. Kutagiye gutitira. Ngo banki. Nose inzu na banki bihuriye. Cyangwa inzu yacu bagiye kugira banki. Hakuze. Ko yaba ari byo abona banki igiye kuhagura bagenda Ngo kuba banki. yihorere. Sha reka sinye bwangu bwangu. Oya, uretse gusinya wa muntu. Oya. Baretse bakadusobanurira. Inzu yanjye bagiye kuyigira banki. Umva amafaranga bazajya bayikodesha. Ikintu nangiye shira. Reka tubanze dusome. Amafaranga bazajya bayikodesha. Oya, reka Ariko nawe uzanye iki gikayi dusobanurire. Inzu bagiye Reka mbasobanurire. Eh. Aba ni abasheri banyu. Baje gufata amafaranga kuri banki ngo bagiye gushyira nyine mu bucuruzi bwabo. Noneho igihe cyo kwishyura cyararenze, banze kwishyura. Noneho inzu yabo yatewe cyamunara. Yatewe cyamunara. Ubwo bivuze ngo ibi ni ibisambo. None bakaba bari kuvuga ngo bagiye kuzishyiramo banki. Natwe Inzu zacu bagiye kuziteraho iminara. Urasinye. Amafaranga yacu Iminara. Bagiye kuziteraho iminara. Inzu yacu bagiye kuhashyira iminara ubu ngubu. Nibyo navuze ngo Iminara bagiye kuyihashyira. Abantu baratomba bagiye kugura za kingi amateleviziyo. Ubundi ibyo navuze ngo ibi ni ibishusho. Telefone. Ubundi muri bishusho kuvuga ko ubwo sibyo ni ibi. Banyakubahwa. Umunara mwe Baze barababwira kudushyira iminara yuko ubu ngubu. mwe bari kubabwira yuko igihe cyo kwishyura cyarenze. Ariko nimutuze. Mu kanya ngiye kohereza abantu uri bugikure agiye kuza usange mwarangije gukuramo ibintu byanyu. Nari mbivuze. Numvishe None mugiye kubakamo umunara. Nari mbivuze. ibyo ngibyo muzamubibona nyuma yaho. Icyo nzi cyo mwebwe nimuvanga mutadaye amafaranga yawe. Hageze ngo bajye kubaka iminara Icyo ngo nshaka ni none amafaranga yanjye njye ntacyo. Yameke twumvikane. Yavanga bajya inama ngo Imana irabagendereza. Njye ibyo ntabwo Rero, bivuze. ntabwo murimo ba shitani. Ahubwo Niba ushaka. mwebwe mwakoresheje ibisambo. Amafaranga yacu miliyoni Ahubwo ebyiri. hari ikintu twibagiwe uretse uze kwezi twongere tumuhamagare tumubaze niba ayo mafaranga asigaye Tumuhamagare iki se? Tumuhamagare. Muyobozi. Oya. Banguka banguka wongere Icyo dushaka ni amafaranga yawe. banguka wongere ubikemure ibi bintu. Njye ntabwo nawe ntabwo ndabyumva. Mwatubwiye mwatubwiye ko mufite iduka rifunze. Igihe Iryo duka nimugende muri None hari ikintu twibagiwe kukubaza. None aba ngaba tubarimo amafaranga. None buriya uraza mugurisha ayo mazu muraza kuyabaha. None se ari amasezerano twajyanye yo gusinyira ari amafaranga babahaye. Nta kintu turi bubahe ahubwo mushaka ukuntu munabishyura cyangwa se mubihorere. Ibyo ntabwo bindeba. Urumva ubu bujura. Oya, iduka ryo iduka amaduka yo ari ahantu kure. Ariko iyo vanga amafaranga yanyu urabizi. Si waryaga igikoko kivuye mu mavuta. Iwanyu mutunze inkoko wabaga wayitetse se. Wabona gutarya umushwi ukagira ngo urwo Wayikoraga rukoko se rw'urutwe rwawe. tumushyizeho ikihe gito? Wewe wayiryaga, amafaranga yanyu Umva bayabishyure. barayabona. Urumva niko bimeze. Bayabishyure. Bayabishyure. Iyo banki yanyu Reka mbe ngiye. Iyo banke Mushyire aha. Amafaranga yacu. Mushyire aha. Numvise ngo amafaranga ari kure, Mushyire aha aho hantu amafaranga kure, ku buryo utahagera ni hehe iyo banki iri? Ariko namwe sinzi ukuntu mumeze. Twababwiye iduka riri ahantu kure. Yemwe n'ikimenyimenyi nta n'umuntu wahagera yahagezwa Kuki mwe agiye. mwahageze? Kuki mwe mwahageze? Kuki mwe mwahageze? None se twe None turi se mwebwe. reka mbabaze aabakiriya bazaga kurangura aho ahantu batagera. Wa mugambi. Bo barahaturiye. Natwe tuzagera. Kandi mwebwe muri aba. Mwebwe Rwose, mwe izo ntabwo miliyoni mwagera. twabahaye ntabwo turabura ayo guteka. Ntabwo twagera. Murumva neza. Twabahamagaraga mu gitondo Tuba- tugiye ku kazi kandi kuvuga ngo ntabwo Nyine twagera. nabaga ngiye mu kazi. None se wageraga ute kandi uvuga ngo nta muntu wahagera? Byihorere wewe. Reka tubabwire ukuntu iduka ryacu riri Reka bagena tuba- amatsiko y'uko Icyo bazajya. dushaka twe ni amafaranga yacu, ibyo by'amaduka ntabyo dukeneye. Iduka ryacu ni naho amafaranga yanyu yagiye yakoze mwaduhaye mwatugujije singo iduka ryacu riri ahantu kure. Ahantu riri rero ni ku mutima. Ngo riri he? Kuki? Ku mutima. Ngo riri he? Gabasiki Comedy.